Ikaze nshuti bakunzi bacu mudukurikira hano kuri Shami TV, rekanizere ko meze neza, rekanizere ko muri amahoro, rekanizere ko muhumeka neza. Nitwa Jean Pierre ndetse na nanjye Clément Bajimahe. Clément umeze gute? Ndakomeye. Hanyuma rero Clément, reka rero tujye muri iyi nkuru. Guhera 2021 kuva M23 yagaba igitero ikinjira muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, nyuma yo kumara imyaka mu buhungiro itanywa itarya itagize gute itagize gute, bafashe icyemezo cyo kuza muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Bahageze Tshisekedi aravuga ati karabaye. Babinjiye Bunagana urabizi. Bakimara kugera Bunagana bakubise ingabo za FARDC zari zihari zirirukanka. Urabyibuka uko byagenze, burira amabisi n'amakamyo birukanka bagenda. Bukeye bwawo rero M23 ivuye Bunagana ifasha ibice bitandukanye bya Kiwanja n'ahandi hatandukanye. Tshisekedi abonye ibintu bikaze yohere agira gutya, atangira kwitabaza abahisi n'abagenzi, abashoboka n'abadashoboka, abafite n'abadafite. Mbega ntako atagize ngo yitabaze. Abahamagaye rero mugenzi we w'Uburundi Evariste Ndayishimiye, arambwira ati ndayishimiye ubwo wenda ba Sadeke reka tubareke n'abaki bose reka twivugire Ndayishimiye. Nabayese rero bamaze kwangwa kukurikije ukuntu Kenya yari imaze kuvamo. Ndayishimiye babaramuhamagaye arambwira ati muvandimwe wanjye, ko ndeba dusa n'abegeranye cyane, ko nafite n'ingabo hariya zikurwanya muri Sud Kivu zari ditabara, wanyohereje abasirikare bakaza bakankubitira uyu mutwe wanteye. Evariste abyumvise aravuga ati ariko nubwo bimeze bityo ni wini ntabwo ndaza gupfa kuba guha komutel no, uko byagenda kose uraza kwishuraga. Hari icyo ushaka, hari icyo ungomba. Uzi ukuntu byagenze. Baravuganye rero noneho Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yemerera Evariste Ndayishimiye inote y'igihumbi gitanu cy'idolari ku musirikare wose woherejwe he muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ariko kongera nayo afite. Yari afite rigana. Afite amafaranga menshi. Afite amafaranga menshi. None ariko icyakoze iyi ntambara yaramukenesheje. Ntabwo yakena. Ntabwo yakena. Yakena gute se amabuye y'agaciro ko atari wayaremye hariya ko Imana yashyizeyo? Yakena gute bigeze bayamaramo se? Ntabwo ajyashiramo. Komeza aho. Hanyuma rero. Yakena bariya. Hanyuma rero. Cyica se ntabwo yakena. Ntiwumva ko ingabo zije z'u Burundi ziraje. Rero Clément, uyu munsi hari ikintu gishyashya cyabaye. Kubera iki? Ziriya ngabo zagiye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zahuye n'ibibazo bitazoroheye. Ikibazo cya mbere ingabo z'Uburundi zahuriye nacyo muri Kongo cyatangiye bakiri ku kibuga cy'indege i Bujumbura. Bagiye kubona babona barabwira bati mukurimo uwo mwenda w'igisirikare cy'u Burundi n'idarapo ry'igisirikare cy'Uburundi mujugunye hariya, ni mwambari w'igisirikare cya Kongo. Kandi fanya haraka. Ntibihuta indege. Itayari yatangiye. Yatangiye gucyuha. Bari kuyishyushya mugire vuba. Babambaye umwenda w'igisirikare cya Kongo. Barabatwaye babajyanye muri Nord Kivu. Babagejejeyo icya kabiri bahuye nacyo bakiri no mu nzira. Bagiye bibaza batari ku bundi tugiye. Tugiye gukora iki? Ntabwo intambara bagiye kurwana bagize intebe banayisobanukiwe. Tekareka ntabwo bazi ibyo ari byo, bacyakoze ababwiye bati mugiye kurwana mu 23 n'ese turapfa iki? Urukumbo umusirikare ugiye kurwana atazi n'amazi. Ariko umusirikare ubaje gutya agomba guhita hanwa kuko umusirikare ntabwo ajya bazi ibyo. Ba kamanda nibo babizi. Nuko. Abagomba kufuata nyayo. Gahunda. Ariko reka nkubwire. Nubwo atabyemerewe ariko mu mutima birimo. Okay. Hari hakenewe morale. Kubanza kumwumvisha morale ukamupompa kabisa. Ukabanza ukamwuzuza imyuka. Yarakwire training ikaze ituma atajya n'umutima. Kamanda arahari ni ubizi mugende. Noneho rero. Abapangire mugera kuri. Icyo si cya kabiri kimugoye. Agiye kurwana intambara atazi impamvu. Icya gatatu kimugoye. Agiye kujya gupfira ikindi gihugu atarahiriye. Kandi yararahiriye kuzapfira igihugu cye cy'u Burundi. Icyo cya gatatu kiramugonze. Reka bazakugerereyo rero. Bagezeyo icya kane cyabagonze basanga nta bikoresho bafite. Baragiye basanga M23 bagiye kurwana irekipe kuri buri kimwe. Ifite ikintu cyitwa iki? Imbunda. Igikoresho. Icyo gikoresho baragiye barakirwanisha koko. Ariko basanga igikoresho bafite kiraciriritse cyane ugereranyije n'icyo M23 ifite.
M23 rero yarabarashe karahava irabarasa ibamerera nabi izi ngabo z'u Burundi zihageze zihura nakaga noneho hari ikibazo bahuye nacyo ngo bajyaga bajya kuri ku rubuga rw'imirwano bagerayo bagasanga bajyanaga na Wazalendo bakajyana na FARDC noneho ngo bari bazi yuko kuko ari abanyagihugu bakunze igihugu nyine bagiye no kukirwanira kumbe bageraga kuri tere bakabwira batari ko twamenye yuko Tshisekedi yabahaye amafaranga menshi ni mari mwe mujya kurwana moshe kurabizi agashahara k'abasirikare bo muri Kongo barabwira ati ni mwebwe abaroni mwe babahaye amafaranga menshi mu bari mwe mujya imbere sha abandi bakiruka bakabasiga bakaba kubita rero urabizi yuko byarangiye babafashe bafashe bamwe mu basirikare b'u Burundi barabajyana abandi barapfuye kugeza uyu munsi wa none uyubaze uyumaze kure umubare w'abasirikare amaze gupfira muri Kongo abarundi ni benshi cyane barapfiriye ariko mu Burundi bashobora kuba nta kajuriti bajya bagezayo kubera ko gute banafatiwe no ku rugamba benshi bafunzwe na M23 yarabafunze iyi barafunze nuko rero ingabo z'u Burundi rero Clema zakomeje guhura n'ibibazo ariko byabwirwa Evariste Ndayishimiye uko ubona ntacyo bimubwiye none se ko bajyaga bagira gutya bakambwira bati nyamara barapfuye barashize akavuga ati ariko ntibakababiye ati iriya Nigeri psychologique babeshya bati iriya ni intambara yo mu mutwe ati nuko nguko babakina imitwe mwe mukagira ngo barapfuye ati reka reka ati nta bapfuye bahari ntabo uri kumva ko ntari ibibazo nta bapfuye bahari ntibababiye bariya ni abantu bo muri redi tabara baba bari kubereka abasirikare bahapfiriye abandi barapfuye abandi barapfuye bukeye rero haza kuba ibindi bibazo abasirikare babonye bitaboroheye bamwe bafata icyemezo cyo kwigumura bafata icyemezo cyo kwigumura reka nkubwire ndaje nkwereke hano mfite abasirikare bamaze gupfa mwuka byaramwe ntago wababara ni benshi urabona harimo hanemo nk'abasirikare bari mu cyondo abantu ureba bano basirikare kureba abangaba ni abasirikare mu by'ukuri bataza aho bari kujya bageze muri Kongo babura icyerekezo ntibasanzwe banahaza abandi basirikare barabataye barababuze babuze icyerekezo uramutse ubonye umubare w'abasirikare bamaze gupfa hano ni benshi urumva abasirikare b'Urundi muri Kongo bamwe mu basirikare baburiwe irengero abandi basirikare bafashwe mpiri amazina y'aba basirikare bapfuye muri Kongo yatangiye kumenyekana urumva ntabwo mu by'ukuri ntago ari ibintu byoroshye pe naya ni benshi urebye urumva se yoherezayo ariko rero ako disi basirikare barago none se ababoherejeyo kandi mu by'ukuri igihugu aba ba M23 batarateye Burundi kandi batanashoboye ngo batsinsura M23 kuko M23 ntabwo abarundi barayinaniwe nuvuga ngo rero abamaze gupfira n'abamaze guhura n'akaga ni benshi cyane ukurikije imibare yagiye yoherezwayo kandi umenye ko byagaragaye ko nyine u Burundi butabashije gushobora kugira icyo bufasha Kinshasa yego noneho rero ikintu nakubwira none se hari nk'ukuntu hari mwitwa Lieutenant Colonel Aroni uyungu nawe yari yarakamejeje muri Kongo baza kumugarura muri Kongo kuko nawe numwe mu batunya abasirikare benshi bapfa none se hari abitwa ba Clovis barapfuye ni benshi cyane benshi bagiye bapfa donc bagiye bapfa bakiri bato rwose Clovis w'Imana w'Imana yapfuye akiri muto hari benshi cyane hari amazina yagiye amenyekana reka nkubwire nk'amazina makeya bamaze kumenyekana reba nkwitwa Captain Ephrem Niragira ufite matricule SSS D550 avuka ku mutumba wa Gisanze muri komine y'intara ya Bururi uyarapfuye ajeda major Alexis Gahitira ufite matricule SC1454 avuka ku mutumba wa Kanka muri komine Bisoro mu ntara ya Mwaro hari Serija Prosperi Nini Nahazwe ufite numero matricule
2756 avuka ku mutumba wa Camizi muri commune Matongo hari caporal chef Jean Marie Maniratanga ufite matricule HR16526 hari caporal chef Charité Nchemie Mukiza ufite matricule N6177 caporal chef François Ndayiragije matricule HR13187 hari caporal chef Jacques Nyandwi ufite matricule HR21733 hari caporal chef Polycarpe Nzisabira matricule HR22828 hari premier class Léonce Nibigira matricule HR28289 hari premier class Désiré Nduwimana ufite matricule HR29931 hari premier class Jean-Marie Nsabimana ufite matricule HR25728 hari premier class Cédric Nsengimana matricule HR25743 hari premier class Audance Higombeye matricule 27065 abo ngabo ni bakiye nkubwiye abantu bapfuye ni benshi bayishwe bate rero harabagiye baraswa na 23 uribuka bigeze barasirwa imasisi uribuka baguye ku musozi wa muremure uribuka n'uyu munsi wa none cyakubitirwa iyo bibeke gato barakubitwa induru zikavuga rero aba bantu bo mu Burundi bagiye bahura n'ibi bibazo bikomeye cyane muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo so icyo ni cyane ikindi cyabishe icya gatatu cyabishe rero ni uburwayi no kubura ibyankenerwa mu buzima uburwayi no kubura ibyo barya urumva babuze ibyo barya babura n'imiti babuze imiti no kuvuga ngo bageze barahantu batazi barahantu nta kintu babona kimiti reka kurwara hariya nta mikino urumva ni mu mashyamba nehehe my friend barahantu ariko barakubita ikena n'ubu kandi bagikubita ikirayo cyakubitwa namerewe nabi cyane hanyuma rero icyo sumva icyo kindi kibishe ejo bundi rero haza kabutindi y'inkuba inkuba imaze kuba kubita inshurenye zose inkuba ikubita abasirikare gute nibahitamo abarundi kagite batwa noneho igahitamo abarundi ikabanura igahitamo abarundi nkubu hari izina ryamenyekanye mu bishwe n'iyi nkuba barimo Major Renovanze Imana warangije muri promotion 36 ya Iskambu amakuru dufite avuga ko hari nabandi basirikare 12 baba barwariye mu bitaro bya gisirikare bikomeye biri Goma ibintu rero nk'ibyo by'inkuba biratangaje kuko mu kwezi kwa 9 gusuka turimo abasirikare donc inkuba imaze gukubita abasirikare b'Urundi muri Kivu y'Amajyaruguru inshuro zigeze kurenye ku birindiro bitandukanye abasirikare bagezeho bibaza ko rero byaba ari inkuba idasanzwe ibyo gukubitwa n'inkuba ngira ngo ibyo twarabivuze cyane uko byagenze yego rero urumva indwano zo muri Kongo zikomeza guhekura Burundi mu buryo bufatika mu gihe hari abasirikare bavuga ko batarabona n'ubu kugeza ubu ngubu icyo barimo barwanira kiretse inyungu z'abayoboye Burundi bivuga ko baba bishakira ndetse bakanibonamo amafaranga ku musirikare uwo ari we wese ugiye kugeza ubu Burundi rumaze kohereza abasirikare 10,000 muri icyo gihugu Perezida Ndashimiro yifuza ko kugeza ku kigero niba cy'abasirikare 20,000 bazaba bari kurwana muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo amakuru rero akavuga yuko buri musirikare w'u Burundi ahabwa 5,000 by'amadolari no ku musirikare Evariste yoherejeyo umwe bahita bamuha 5,000 urumva ko nuramukufasha 20,000 aba yemerewe 5,000 ariko ntago bayamuha ekada ntago urimo kubyumva uyu ibi 5,000 bihabwa Evariste wabyumvise akihembera umusirikare uza amafaranga arimo 1,2,3 harimo miliyoni 100 z'amadolari miliyoni 100 z'amadolari wazumvise niyohereza yaba basirikare niyohereza yaba basirikare azaba ari miliyoni 100 z'amadolari mu yandi magambo urumva ko harimo diro ya danje cyangwa diro iryoshye iyi modiro ariko ituma nyine diro abajya gukirayo ariko ikibazo imiryango y'aba basirikare navuga ko ihohotewe ku buryo bukomeye none nkuravuga ibyo ngibyo urumva uwo urimo uravuga ibyo ngibyo nagira ngo nkubwire yuko ibyo ngibyo ntacyo bimurebaho none se ntiharimo bari bashatse kwigumura gato bavuga yuko bibagoye kuba bari muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo
ntuzi ko byarangiye basubijwe mu Burundi bagira bakabafunga bambaye ubusa kugeza ngo bitazwi naho bajyanywe. Oya, bagiye bakurwa mu magereza n'ubundi koko bakajyanwa mu buryo butazwi kugeza umuntu bazi ini barasubijwe Kongo cyangwa niba barishwe. Ntabwo bizwi. Ni ukuvuga ngo ntibyoroshye kandi bagiye bagenda bambaye ubusa kubera kugira ngo bakabafunga banambaye n'ubusa. Banambaye ubusa. Ariko iyo tugarutse abarundi barakubititse. Kuko izi nkuba bwazi uburyo zibakubita nubwo bavuze mu majoro umwe igenda nuko yarayoboye ariko aba inkuba zakubise abarundi benshi cyane. Zarabakubise ku rwego rukomeye ku buryo bahashiriye nyine zikabanura bagasigara bumenye. Ikindi kintu kiba kiriho nuko muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo abasirikare bapfiriye mu Burundi bashyingurwa mu buryo bw'amayobera ku buryo imiryango yabo ibura na kanunu. Niyo bagupfuye agasoni bakavuga ngo uze gushyingura, tuvuge nimba ari imiryango, nimba ari abantu batanu bishwe ntago bashyingurwa mu gihe kimwe. Kubera ko irimbi rya gisirikare ni rimwe rero bashyingurwa mu bihe bitandukanye kugira ngo imiryango itamenyako bashize. Bikorwa mu manyanga ateye ubwoba. Muri make rero bakunzi bacu, abasirikare b'u Burundi bari muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bari mu bibazo bikomeye kugeza n'uyu munsi. Ikindi cyaka gituma nyine bababara nuko barwana intambara ikomeye kandi ntibagira ikintu na kimwe bayibonamo. N'amafaranga babemereye bazajya babaha bari muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ntayo babahaye, ntaniyo bahaye imiryango yabo barimo gusa. Ikindi gikomeye cyane cyavuzwe kinateye ubwoba nuko abasirikare bari muri Repubulika ya Kongo batoranyijwe akagenda abatutsi gusa. Oya, bitangiye babaje baduhereza abatutsi gusa kandi ngo bajye kurwanya bene wabo. Ari nayo interuro kisegeda kudakoresha ngo abemvetura ni RDF kubera ko bafata emvetura kubera ko baharanira uburenganzira bw'abatutsi kuko abatutsi bakuye mu byabo ndetse barakajya bayicwa nabi noneho bakabona ko abatutsi bakabahuza rero na Kagame. Urabizi ko perezida w'u Rwanda yigeze abikomozaho iyo ideology barayifite. Noneho ugasanga noneho Burundi buselectinze ngo abatutsi b'u Rwanda abatutsi bene wabo kandi abatutsi bemvetura bakabashyira ko n'abatutsi bavuye mu Rwanda ari abanyarwanda bakabihuza kugira ngo babatutsi b'abanyarwanda bigaragare ko batewe Kongo kandi u Rwanda rusaba bari abantu baba FDLR b'ubwoko bw'abahutu na zira parikwerekano z'ubwoko bw'abahutu barira wumva. Ndiyo harimo confusion total ijyanye na Kinshasa na Kiseke na Ndayishimiye ariko abarundi barahashiriye icya kabiri mu ntambara badafitemo inyungu cyangwa sino kurwana ntago ari kurwana na Ereditabara nese nibura mu bararwanira cankuzo cyangwa makamba yigura. Urumva rero ni ikibazo gikomeye gusa condoléances ku miryango y'abasirikare imiryango isigaye iheru heru babwire ibyo nabi nabo bazagirira nabi kuko niyo baselectinze abatutsi gusa subwo iyo miryango yabo yo nabake. Urumva bazasigara bamerewe neza bakeka ko bazasaba indishyi z'akababaro ku bagabo babo cyangwa imiryango yabo ishiri hariya muri Congo. Reka twihute dusimbukire kuri izi nkuru. Ikintu cya mbere ngira ngo warabibonye mu minsi yashize abakuru b'ibihugu bagize East African Community baricaye bashakira hamwe uburyo igisubizo cyaboneka ku bibazo byo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Icyo gihe habayeho utwigoro tubiri. Akigoro ka mbere kara ko kuvuga ngo ese ibi bibera muri Repubulika ya Kongo kusanga hari imitwe yitwara gisirikare irenga 260 bikaba yarakomeje guteza akavuyo gakomeye mu burasirazuba bwa Kongo. Abaturage bakaba badasinzira, abandi bakaba badahinga ngo beze, abandi batorora ngo bakame amata bayanywe. Ubundi ubu bizagenda bite? Nuko rero baricara batiri iki kibazo kugira ngo gikemuke mureke dukore ibintu bibiri. Icya mbere turaza gushyiraho icyo bita process ya Nairobi. Process ya Nairobi yari vuze ngo aba bakuru b'ihugu bagiye kwicara bahamagaze bashaka umuhuza. Umuhuza bari bagennye nde? Uhuru Kenyatta wahoze yari perezida wa Kenya. Nyuma noneho baravuga bati duhamagaze iyi mitwe yose ivuga yuko ibangamiwe muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ize noneho iganirire muri Nairobi hanyuma barebe mu byukuri ibibazo bafite hanyuma banavugane n'uko ni ibibazo byakemuka. Ndabyeboka icyo giye ku nshuro ya mbere sha. Ndabyeboka Ndayishimiye ni wari uyoboye
Evariste Ndayishimiye perezida w'u Burundi niwe wari uyoboye East Africa. East African Community. All right, all right. Icyo gihe rero baramubaje bati yabagiriye inama ariko arababwira ati reka mbabwire icyo nababwira. Buriya abavandimwe iyo byabananiye kugabana umugati bagahamagara undi muntu ngo awubagabanye nawe amanyuraho igice arabagabanya ariko nawe agakuraho igice aryaho ashaka kubabwira yuko Repubulika Demokarasi ya Kongo ari igihugu cyabo bakwiriye kuganira bakashaka ukuntu bakibamo neza bumvikana nta batanaje kwitabaza ndi ubuhanga za kugaba kurya kuri wa mugati rero bakunzi bacu birumvikana hari n'iri process ya Rwanda kubera ko uko kutumvikana ko muri Kongo hari igihe Kongo ya bya society inze n'u Rwanda biba ngombwa ko bagirana amakimbirane bituma rero u Rwanda na Kongo bagirana ibibazo rero hajeho process ya Rwanda kugira ngo ibyo bibazo bikemukire muri iyo process ariko by'umwihariko reka twivugire ibintu bishyashya amakuru mashya kuri ibintu bya Nairobi ariko mu byukuri ubona yuko bisa naho bitagihari nuko rero mu ntangiriro z'ukwezi kwa kane 2024 abaminisitiri banye n'amahanga mu muryango wa Afrika y'Iburasirazuba bahuriye Zanzibar muri Tanzania bahuye muri gahunda yo gushaka umuti w'ibibazo birimo intambara zimaze imyaka myinshi mu burasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo banzura ko ibiganiro bya Nairobi bigomba kugira gute gukomeza. Noneho rero impamvu ibiganiro byagomba gukomeza nkuko babisobanuye mu mwanzuro bafashe nuko ari byo byakemura amakimbirane yo muri Repubulika Demokarasi ya Kongo bihereye mu mizi cyane ko ari byo byahuza abanyekongo bafite aho bahuriye n'izi ntambara barimo abahagarariye imitwe yitwaje intwaro na societe civile. None se sibyo? Ariko nibyo. Kuko bakeneye kwicarana nk'abantu bakeneye kwicarana kuko buri mutwe wese yitwaje intwaro hariya ufite ibyo ugaraga ufite cahier de charge. Ufite ibyo wifuza. Wifuza unagaragariza Kinshasa. Bizi mvuga ngo Kinshasa yarabyinagaje. Hari ibyo batumva. Buriya ugiye kureba ukajya no muri systeme za ubundi habaye no kwirengagiza tufate bira byabo bagira bya tribalisme bya Hutu contre Tutsi ni nandi moko ni nandi moko uhunde nande nyanga abantu bitwa ngo nabashi abantu benshi mu moko atandukanye yego bakabyirengagiza hari iby'uburenganzira bavutwa bwabo bavutwa na Kinshasa hari ukuba nta bikorwa remezo biba muri karagace hari ukuba imihahiranire hari ukuba badafite ama privilege y'Kinshasa byinshi rero bahuriye gusa bagagaruka arabaheza nguni bibasi ubwoko bumwe nabyo bikagaruka bifite undi mutwe uremereye cyane ariko agatongaho kwicarana na Kisekedi nani yigeza metriza izi systeme Joseph Kabila hari ukuntu yastabilije ntongera kubaho ibintu by'imirwanire n'iki ukabona hari hatangiye kubahabuza umwuka mwiza ubwo n'ibiganiro ibintu byarabaye byari gushoboka bari abaserufuri bajya bari nani baserufuri bari abaserufuri bose nabi masisi afat kwicana rero yari intambwe ikomeye burya ndashimira bagira inama ikomeye nziza kuko nibyo niba abantu kuza abari ko bari bagenda bamenyera na principe tuvuge nk'umugabo n'umugore bananiranywe kukumvikana ku by'urugo rwabo ibyo mu cyumba cyabo ibyo mu gikoni ibyo muri salo ibyo mu bindi byumba ibintu nk'ibyo bitandukanye burya umuntu hanze yaje kubakemo abaje kubatata no kubanyega no kubaseka hari n'igihe birangira abijyanye hanze uyahitana nta n'ikindi akora abijyana hanze ngo rwara umururu kwaka ntimuzabone bambaye neza nta kigenda kabisa bishatse kuvuga ngo rero kandi namwe muri mwibuka mutangiye gutanga ruswa ngo ariko buriya ntuzagira icyo uvuga ukamupfunda kandi uzagira ibanga ifatana n'izikoka ijana uzi ku kokijana wazimara mu urumva rero mbihuje nuko numbajije ukuntu niba koko batari kwikucana n'ese ni numwana muto arabyo numwana w'uruhinja rega yabikemura yabyumva turaza kubiganiraho Clément reka nkubwire impamvu turaza kubiganiraho mu byukuri le fait yo gutangiza umutwe witwara gisirikare muri Repubulika Demokarasi ya Kongo niki ni gute bigenda bite bikorwa nande
kugira ngo umuntu atangize umutwe wa gisirikare awutangiza kugira ngo bigende bite aho ngaho niho turaza guhera reka tubanze tubwire abantu uko byagiye bigenda hanyuma turaza donc process kugenda kwimeze ibya Nairobi byose byose kuri buri kimwe ariko ndagira ngo tuze kugaruka kuri icyo kintu kugira ngo niho turaza guhera twumva neza nimba ibi bintu bishoboka ninde utangiza umutwe witwara gisirikare nimba imaze ku mitwe 160 ningahe iyo mitwe yatangijwe gute ese abantu wenda reka tuvuge da hatangijwe umutwe witwa twirwaneho uwo mutwe watangijwe kubera iyihe mpamvu z'urugero ariko hari n'indi mitwe ujya kwizwa ngo ngo ndi gumin gumin hagwe ko have di kugumina kugumina hari imitwe itangaje n'indi ifite iminota amenye hari n'indi itangira imeze nk'amakoperative ejo ikazahinduka imitwe ya gisirikare za magiri ibyo byose ndagira ngo tuze kubyumva tubyumve kimwe ni gute byigenda bite kugira ngo muri Kongo umuntu atangize umutwe wa gisirikare uwo mutwe rero uzahava gute uyu mutwe rero ndi yabayozi ko zashenge hundi yego nuko rero impamvu rero ibi biganiro bigomba gukomeza nkuko donc babisobanuye mu mwanzuro bafashe nuko ngo ari byo byakemura amakimbirane yo mu burasirazuba bwa Kongo bihereye mu mizi cyane ko ari byo byahuza abanyekongo bafite aho bahuriye n'izi ntambara birimo abahagarara imitwe yitwaje intwaro ndetse na societe civile ibiganiro bya Nairobi byatangiye mu kwezi kwa kane 2022 hashingiye ku mwanzuro w'abakuru b'ihugu byo muri uyu muryango byabaye rero kugeza ubwo kugeza mu kwezi nko mu kwa 12 uyu mwaka donc uyu mwaka w'icyo gihe umuhuza wabyo rero umuhuru Kenyatta icyo gihe yanzuye ko bizongera kuba vuba ariko byabaye nka wa muti wa merezayo baragiye baraganira donc ariko none dore ikindi kintu roke cyabayemo kitari cyiza ibigano byapfuye bigitangira ubwo umutwe witwaje intwaro M23 wabaye imbarutso yabyo wirukanwa icyo gihe uhirukanye Serge wirukanwe uyu mutwe wirukanwe na Serge Chibangu wari intumwa yihariye ya president Tshisekedi icyo gihe yawushinje gusubukura imirwano gusa wo wagaragaje ko ari urwitwazo rw'ubutegetsi rutifuza kongera guhurira na M23 w'i Nairobi baravuze bati bomba Chibangura mwibuka kare waruhagarariye Tshisekedi ariko yaje guhindurwa ejo bundi urabyibuka ko mu bijyanye n'ibiganiro yamukuyeho yaje gushyira hundi rero mu gihe ibiganiro bya Nairobi byari bikomeje imitwe itwaje intwaro yose y'ingabo za Kongo byasabwa guhagarika imirwano bavuga ati mu gihe ibiganiro biri kuba wa mutwe wari wo wese mushyira intwaro hasi turimo turaganira wabyumvise kwirukana mu M23 byasubije inyuma y'intambwe kuko nibwo batangiye urugamba nyirizina mu bice byinshi byo mu ntara y'Kivu y'Amajyaruguru mu gihe gitoya ngira ngo urimo urabyumva rero rero Repubulika ya Kongo yikanze ibiganiro ko byinjiriwe ni ubundi niho hantu rwa iruzingiye ubwo ibiganiro bya Nairobi byatangiraga umubano wa Kongo n'u Rwanda wari warazambye kuko iki gihugu kirushinja gufasha M23 narwo rero rwagera ubihakanura bizi dusana ko rwubaha ubusugire bw'ibindi bihugu nkuko rwifuza ku bwabwo bwubahiriza mu gihe byari birimbanyije Chibangu undi wazaga hagarariye Tshisekedi na bagenzi bari bahagarariye Kongo bagaragaje ko batizeye ababiteguye bashinja kwinjiza mu cyumba abarimo ibikoresho bise ngo cyumba ngo barimo ibikoresho bisemura indimi ngo byaturutse mu Rwanda wumva izano byahereje ngo ibikoresho ngo byakoreshejwe ngo mu gusemura ngo byaturutse mu Rwanda ati ibi biganiro ntago tubyizeye ariko ibi ni ibibazo bose kuki batazanye ibyabo basi nibaza nibyicicase kuki urumva ni ibibazo urumva byanga kuvuga ko installer maintenant no materiel ari gihe abantu bajye bagaragaza impamvu zitumvikana kuki Chibangu yagaragaje ko ibikoresho bishobora gufasha u Rwanda kuneka ibi biganiro ikamenya ibivugwamo we rero na bagenzi be bakoze igisa n'imyigaragambyo basaba ko bikurwa mu cyumba cy'ibiganiro bretse cyaho ubari cyabona su Rwanda kujya kuinstalla birabyuma bikora ubundi n'abantu babyicara ubundi basimura cyangwa ntabwo bazi ko bikora ni ibintu bidabizi se ntabwo babizi abantu nibo basimura si ibyuma ubwabyo ariko uvugumba icyongereza neza ne wicara kuri ya system uvuga igifaransa neza kicamba kira muri ya system kuko byagomba kuba mu cyongereza avec urukenyata n'abara bakabyumva mu gifaransa avec Chibangu from Kinshasa raison pour laquelle bagombaga n'abantu babisimura bagomba kugira basemuzi batagira ngo nibyo byitranslate ngo abo none si ubwo ubutase hano se bajya gutatamo ibicyano kandi ari biganiro ni ibiganiro kuki se bumva ko amatelefone aho batari kuza bashizeho kagantu bajya bacomekaho na gakiwe
aka kariko kuki mumvaga ko bizewe ko ibintu je biganiro ukubitata ni ibintu bisimbi ni biganiro nese ni imyanzuro byasivuze iki ni imyanzuro ni ibikise ni ibikise naba preza se bicaye ngo babashizeho bari yenzaga ni nabana nabwo bazi ngo butasi bikorwa gute none bari yenzaga kubera yuko ibiganiro by'imitwe y'inyeshyamba ngo rwana ngo rwazanye ngo ibikoresho gutata ibiganiro yaragoraye ibiganiro se biri open urumva icyo bifuzaga nuko leta ya Kongo ngo yagombaga kohereza Nairobi ibikoresho bisemura byayo mbere yuko ibiganiro bikomeza byarumvikanaga ko indege yari kubikura Kinshasa urumva rero ni igikorwa cyo gushaka gutwara amasaha arenga 3 urumva bati muri se kuki batabitekereje mbere ahubwo se bagiye ikindi cyakabiri nashaka kukubwira none se ubundi kare abantu bari mu nama ubundi wabwirwa n'icyo abo bantu bari none se kibango arizewe cyane ku buryo yumva kaze we ko ubundi se amakuru Kinshasa ava Kinshasa gute none reka nkubwire reka rero nkwibwira ukuntu rero ikindi cyaje kudobya ibiganiro umvise ko icya mbere cyari ari ibyuma ngo bakeke ko byaturutse mu Rwanda insimbura mu byiziro yateje umwiryane imirito yitwaje ntore yavuze ati muratwishyura muraduha ayo twakabye kuba turi gucuruza ibuye twakabye kuba turi gucuruza urubaho muri Kongo none mwatuzanya ahangaha ubwo ibiganiro byanero byagombaga gukomeza rero mu ntangiriro z'ukuboza 2022 ababyitabiriye babanje kujya inama bafata umwanzuro wo kutabyitabira bitewe n'uko batari bahawe insimbura mu byizi bari basezeranyijwe nyamara hari bagenzi babo bari bayihawe umuhuza Kenyatta rero yagaragaje ko yamenye ko nubwo hari abo Chibangu ataha insimbura mu byizi hari abandi yari yahaye amadolari ya Amerika 300 urumwe umwe icyo gihe yaravuze ngo abateguye ibiganiro tuzi ko dufite amafaranga ahagije kubera ko nanjye ndi mu bantu bayashatse ntabwo ari ayabo nayo gufasha mu kugarura amahoro muri Kongo uyu muhuza yasabye ko abahagarariye leta ya Kongo kuzatanga aya mafaranga abateguza ko nibatabikora asaba amahanga yayatanze kudatanga andi ayasobanuriye donc ayasobanuriye ko nta bushake buhari bwo kugarura amahoro mu burasirazuba bwa Kongo aho rero niho rwazi rweruzingiye cyo ni ikindi nacyo nago utagitinda ko bari kumva Chibangu yashatse kugavura baraza kuyarya eh kuki batashatse kuyaha abari abantu baje kandi kandi none nta mahanga yayatanze utaza kugira ngo yavuye muri Kongo ya mahanga abashaka ngo hano bakomeze habe amahoro nyine urumva rero ingabo za yase nanone kandi muri iyo case muri iyo nama zirukanwe muri Kongo urumva ibiganiro byo mu kwa 2022 byafatiwemo imyanzuro 9 irimo gufungura imfungwa z'intambara zahamejwe ibyaha by'ubwicanyi kuba abaturiye ibirombe by'amabuye y'agaciro bagomba kubigiramo inyungu ku imirwano ihagarara abarwanya bagasubizwa mu buzima busanzwe iyo ni imyanzuro yafashwe abahagarariye leta ya Kongo n'abarebwaga n'iki kibazo cy'umutekano muri iki gihugu banzuye ko mu kwezi kwa mbere 2023 bazahurira mu mujyi wa Goma na Bunia kugira ngo barebere hamwe uko imyanzuro ishyirwa mu bikorwa ariko ntibongeye guhura cyangwa byarangiye ubwo mu kwa 2022 rero nabwo ingabo z'ibihugu byo muri EAC zageze muri Kivu y'Amajyaruguru muri gando yo kujya hagati y'impande zishyamiranye mu gihe ibiganiro byagombaga gukomeza hanarebwa gukora mu 23 itakomeza guhezwa kandi ifite ijambo rikomeye mu mutekano w'iyi ntara kuranyumva ibihugu rero byohereje ingabo mu butumwa bw'uyu muryango ni Kenya, Uganda, Burundi na Sudani y'Epfo. Tanzania isobanura ko itakoreza y'izindi mu gihe ifite iziri mu butumwa bw'umuryango w'abibumbye MONUSCO. Ku Rwanda leta ya Kongo yanze kurwohereza y'izarwo kuko bavugaga yuko ngo aribo bashyigikiye M23. Mu mezi atandatu ya mbere Perezida Tshisekedi yatangiye kunenga umusaruro w'ingabo za EAC birazwi bitewe ahanini n'uko zanze mu buryo buziguye ubusabe bwe bwo kurwanya umutwe M23 yarakomeje kwinangira rero mu gihe yasabwaga kugana n'umutwe yita uw'iterabwoba. Mu kwa 2023 Tshisekedi yirukanye ingabo za EAC yinjiza iz'umuryango wa Afurika y'Amajyepfo SADC yizeraga ko arizo zizarwanya mu 23 zikanayitsinda. Ni ikemezo cyakuruye umwuka mubi hagati y'imiryango yombi cyanateje urujijo ku hazaza h'ibiganiro bya Nairobi kubera yuko n'umune nayo nta kintu byigeze bimara. Hanyuma rero ikindi kintu cyadindije bino bintu ni iki
ni umubano wa Kisekedi na Ruto wajemo gatotsi gikomeye Kenya nk'igihugu cyakiraga ibiganiro bya Nairobi kuva mu gihe cy'ubutegetsi bwa Uhuru Kenyatta yaritezweho umusanzu ukomeye wafasha uburasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kongera kubona amahoro yego ibi byashimangiwe no kuba ariyo yafashe iya mbere ikohereza ingabo zayo mu butumwa bwa East African muri Kivu y'Amajyaruguru ndakumva byagaragaye ko umwuka utari mwiza hagati ya Kenya na Repubulika Demokratike ya Kongo ubwo leta ya Repubulika Demokratike ya Kongo yoherezaga abacancuro kugira ngo baneke urugo umunyakenya wayoboraga ingabo za IAC General Jeff Nyaga yaracumbitsemo igoma ba ovete bagiye kumuneka byaje magatoto nuko rero baje kumuneka ubu bushotoranyi bwifashishije drone nutkuma dufata amajwi byatumye General Major Nyaga afata icyemezo cyo kwegura kuri inshingano tariki ya 27 mata 2023 asimurwa na General Major Alfaxad Maturi Kiungu icyo gihe baramusimbuje naye ndabyibuka muri Nyakanga 2024 Perezida Tshisekedi yagaragaje byeruye ko afitanye amakimbirane na Perezida William Ruto wa Kenya atangaza ko ibiganiro bya Nairobi byapfuye bitewe nuko ngo mugenzi we ashyigikiye u Rwanda icyo genda byibuka hari ibintu yavuze reka nkubwire ijambo yavuze neza uko yarivuze yaravuze ngo hari gahunda ebyiri zo gukemura ikibazo cya Kongo zirimo ya East African Community yowe na Uhuru Kenyatta wayoboye Kenya yaje gufatwa nabi na William Ruto wamusimbuye iyi gahunda yarapfuye kubera ko Perezida Ruto ashyigikiye u Rwanda noneho rero tariki 7 z'ukwezi kwa 6/2024 Tshisekedi yanze kwitabira inama y'abakuru b'ihugu ba IAC yabaye hifashishijwe ikoranabuhanga byamenyekanye ko yivumburiraga kuba Perezida Ruto yarahirutse gutangariza mu Rwanda ko abarwanya 23 ari abanyekongo mu gihe ibiganiro bya Nairobi byahagaze birumvikana ko hategerejwe ikizava mu bindi biganiro bibera i Rwanda byo guhuza Kongo u Rwanda na Angola nk'umuhuza bafite intego yo gukemura ibibazo byo mu burasirazuba bwa Kongo na kare muri rusange ariko bigenda bigonga urukuta yego bitewe n'iki bitewe no kutumvikana ku bintu bimwe na bimwe Krema William Ruto abanyamakuru baramubajije hari ibintu yitangarije yaravuze ati twagiye mu nama ya East African Community turicara turaganira ati maze ati turaterura tubaza abantu bari baturutse muri Kongo turabaza tutese M23 na abanyekongo cyangwa n'abanyarwanda patio delegation iratubwira iti nabaki abanyekongo maze ntuze William Ruto ahita babaza ati none se ubwo bihinduka ikibazo cy'u Rwanda gute nimba ari abanyekongo kiza kuba icy'u Rwanda gute aho ro niho urwango rwaturutse na Tshisekedi wabyumvise so rero ibi biganiro bya Nairobi ntago bizigiye bizongera gusubukurirwa ariko noneho ari bya bindi twibazaga Krema twatangiye twibaza ngo ese ninde muntu ushinga umutwe wa gisirikare muri Kongo awushinga kubera igihe mpamvu ese koko impamvu ni impamvu yo kuba atumvikana na Tshisekedi bega bakavuga bati nitwumvikana na Tshisekedi ni ubutegetsi bwe ntibwumvikana ibiki n'ibiki turebye ijanisha rinini ry'abashinze imitwe ya gisirikare ntekereza yuko hari abagiye bashinga imitwe ya gisirikare bafite izindi nyungu urugero hari abantu bashobora kuvuga bati ngiye gushinga umutwe wa gisirikare uzajya ucukura amabuye y'agaciro hano muri kibaya muri rubaya abandi bakavuga bateri ko tureba abatumereye nabi abo ubwoko bw'abanyamurenge wone mwaretse tukirwanaho bagataho hita twirwaneho abandi bakavuga batari ku bundi ubu twebwe mwaretse tugatangiza agakoperative kazajya gahinga ibirayi n'ibishyimbo hano mu kibaya cyahe bakagatangiza hashira iminsi bakabona hari abantu baza kwiba wenda FDL rikajya kubasarurira ibigori n'ibikini biki bagata ngo atari ko turi abasore tukaba tugishoboye tugifite imbaraga ni gute abarezi baza bakashaka kutwibira
ibihingwa byacu ubundi mwaretse natwe tukiyeranja tugashaka imbunda tukakwereka bakabona bashatse imbunda zo kwirwanaho ugasanga imitwe ya gisirikare ku ntigenderemwa muri Kongo simpamya yuko haboneka igisubizo kiyikuraho kuko bifite inyungu zitandukanye bakoze cyane muri sase ibiganiro birashoboka burushaho gufata nk'isanse ibiganiro buri kivu bishatse n'ibyajya Nairobi bishatse byajya ni Goma byajya ni Goma muri kivu majyaruguru byajya ni Goma byashaka bikagira ucu cyangwa bikagira umangabo ahubwo ikibazo ibyo bapfa ni igiki cyitase tumva ahubwo se ni igiki imitwe ikeneye ikaye de charge zabo uzose zimeze zite rero izo ikaye de charge buri mutwe yakabaye iri mu maboko y'umuhuza yes bakareba abafite sens logique ku nyungu z'abaturage muri rusange yenda bagaragaza ko Kinshasa ipenaliza idindiza abamwe ikazamura abandi impamvu zo gushingira imitwe ziba zifite uburyo umwe ku bundi akenshi ubona ko bashinga n'imitwe bashobora kuba ari n'abakire bashaka kwigarurira agace nk'abantu bashaka kukayobora barakubwira ngo bagashyira imbere sitore sitore barakubwira ngo umudepite muri kariya gace aba afite umutwe wa gisirikare usanga abaminisitiri abasirikare bakomeye aribo bagiye bashinga iyo mitwe none se urumva ibi bintu bidafite izindi nyungu bifite n'inyungu zitandukanye uhereye n'igihe nkange ibyo nzicyanze Jean-Claude des Enfants kaka je voyais uburyo yitwa Shenge Hunde agasha kakoze n'abantu bishe Shenge Hunde contre Magrivi les Magrivi yashyirahamwe ry'abahutu bashaka guteza imbere iby'ubuhinzi n'ubworozi ariko cyane cyane ubuhinzi Shenge Hunde iziri ku nyungu zo kuvuga ngo natwe two gutsikamirwa aka gace nakatu nako bano bantu badukirana cyangwa natwe ari binini bari bafite ngiye bitabo byabo nagiye mbisomaho nagiye mbisomaho za 90 yaza 90 za 91 90 kabi muri izo muri iyo myaka y'icyo gihe my friend noneho reka ugasanga buri bantu bafite impamvu zimwe zumvikana izindi zitumvikana hari zijyanye n'inyungu z'umwihariko w'ubukungu kugira ngo bikungahaze ariko hagira n'abandi bafite umwihariko ujyanye no kurengera abaturage muri rusange reka dufate nka CNDP cyangwa M23 ntabwo ni umuvugizi wayo ariko iyo ureba imigabo n'imigambi ati twebwe dushaka kubaho twavukijwe uburenganzira bwo kubaho kuko bo bagiye bakurwa mu byabo kuva kera dushaka uburenganzira bwo kugira ngo impunzi ababyeyi bacu n'abazumuna bacu n'abakuru bacu batahuke nk'izo zose akaba ari impamvu ziri kuri intere public ariko noneho n'abandi bagenzi bacu twakuranye twiganye twagiye tubana reka n'abagira amahoro bisanze mu gihugu cyabo bagire des avantages les avantages que ba bénéficier ku buryohe bw'igihugu cyabo ibyo byose bikaza mu migabo n'imigambi ya M23 ntabwo n'uvugizi wabo ariko ugasanga sometimes ntabwo bashyize imbere ryabuye bavuga kuko ubundi bo bakaba bashyira n'imbere inka n'amafamu ko bagiye bayabambura ni ukuvuga ngo rero impamvu bashinga imitwe buri bantu bafite impamvu zabo ariko kaye de charge iyo zitagaragaye neza iyo mitwe yazisinyeho noneho ngo umuhuza amenye ngo aba bashaka ibi noneho babahuze na Kinshasa itabe itabyemera ni ikibazo ariko il faut voir uburyo imitwe yaje kwihuza ubwayo igahita yumvikana na Kinshasa contre umutwe umwe w'inyashyamba witwa M23 urabyumva nabyumvise kuko noneho wa mugani ibyo uri kuvuga ya mitwe yari yaragiye kuko zino iyi mitwe yose yazanyaturana za Codeco na za Pariconiki izo zose nize zagiye Nairobi mu biganiro noneho byararangiye rero barihuje bakora wazarendo ubu bafatanyije na FDR bakora ngo ni P5 na P5 oya P5 buriya ni FDR n'indi mitwe yose irwanya ubutegetsi bw'u Rwanda ahubwo imitwe yose yarwanyaga ubutegetsi bwa Kongo bwa Kinshasa ubu yarihuje ikora wazarendo ubu si ibi biganiro bizaba niyo mpamvu byarahagaze ari nawo Kinshasa hise ihukorana nabo bahita bumvikana uburyo bw'imikoranire bana ba promoting n'abavuga kugira ngo bikontradize cyangwa se barwanye M23 kuko buriya M23 ifite igice kinini n'uburenganzira bugari cyane muri Rutshuru na Masisi ndetse na Rubero pourquoi pas noneho M23 noneho ajemo AFC ifite n'uburyo igara ibona Kinshasa na Zaire muri rusange Congo Repubulika
Repubulika ya Demokarasi ya Kongo muri rusange. Izo mpamvu zose rero bihurije hamwe birwanya M23 bakora politiki uvuga ngo okay d'accord avec la grande supervision de l'FDLR itegeka isisteme z'imitegekereza kana gace ku nyungu za Kinshasa ndetse n'imitegekere ya gisirikare ku nyungu za Kinshasa FDLR ku ruhembe ni bavuga ngo bari guhangana bari guhigana n'ukubeshya ni binyoma no guparafina nubwo ngo rero ibyo bintu byose bamaze kwivuza nibwo bahise banintegramo bayinjeramo Uburundi nabyumvise bakubitamo Burundi kwikubitura Burundi bwagiye imbere ya South Africa ndabyibuka neza cyane nous nous sommes des pays voisins et d'ailleurs nous sommes des frères et des frères et sœurs uburyo babivugamo bumvikana uburyo bumeze ukuntu ibintu bifite ishami ry'ababirigi urabyumva akaboko k'ababirigi karimo kubera ko Congo Belge yagiye igizwe na Rwanda Urundi Congo Congo Rwanda Urundi ibintu nk'ibyo Congo Belge nuko rero Uburundi bugira kwikubitura kujya gusupportinga babandi bose bikiza hamwe amitwe yarwanyaga Kinshasa amaze kumvikana bahita bazana mu Burundi direct Burundi buhita bukorana nabo kugira ngo bahite bihagame imyuka n'imbaraga zo guhashya no kurwanya M23 ifite editor line tuvuge les grandes lignes cyangwa se fite mu gihugu ndakoresha niyi ibintu bagenderaho bya bintu bandika limitigitigo Ujye muri technique. Oya, ariko la téléme ikonda kuvuga mu mashyaka. Aha ntacyo. Eh, ikonda kuvuga mu mashyaka. Nuko kuvuga ngo rero ibyo byose babatangiye kwagresa M23 kuko yamaze kugaruka ivuye mu buhungiro Uganda yamaze kwinjira bunagana yamaze no kwafata yamaze kwadvansingana kare gace kose kabunagana yerekeza Rumangabo kare ibintu byakomeye byashushye Burundi ngo buje kwintervena abarundi babagiye iyo bo bajyaga yo kumara yiki kandi abarundi baziko nta bahuriye n'iriya mitwe iri ariyo yose yarwanye ku butegetsi bwa Kinshasa yego barundi aha